reka nongere mbasuze cyane kandi nongere mbifurize ibihe byiza nongere mbifurize ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV Show mwese mudukurikira buri munsi ndabivuga bari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda mwese mwese mutwereka ko mukurikira ibiganiro byacu turabashimira cyane kandi buri munsi yadora tubashimira kubera yuko ni mwebwe mudutera imbaraga zo gukomeza gukora umunsi ku munsi uyu munsi rero nanone tujye kugirana ikiganiro cyiza cyane kireba abubatsi ngo kireba abashakanye tugiye kurebera hamwe bimwe mu bintu bifite agaciro twakagombye guha agaciro kugira ngo urukundo rwacu rubashe gukura rubashe kugira aho ruva rubashe kugira naho rugera uyu munsi rero ibintu ndi buze kubabwira ni ibintu nakwiye mu bitabo bitandukanye najye nifashisha abahanga batandukanye mu bijyanye n'urukundo bagiye bandika nkumva yuko ari ibintu bishobora kugufasha kugira ngo uko urukundo rwawe rube rwagira ahantu ruva rugere nawe rugera tudatinze rero icya mbere tujye gutangiriraho umwe muri abo bahanga yaranditse aravuga ngo ikintu cya mbere wakagombye guha agaciro gikomeye cyane kugira ngo urukundo rwawe rugire aho ruva rugere naho rugera ni ukumenya uwo mwashakanye iki ngiki akenshi abantu benshi bakunda kukivuga ariko ni ikintu kinini cyane yaravuze ngo ukwiye kumenya uwo mwashakanye ukamenya ibyo akunda ukamenya ibyo yanga ukamenya ibimushimisha ukamenya ibimubabaza ukamenya mood ye ukamenya ibimutera imbaraga iyo yacitse intege ibimuca intege ukamenya buri kintu icyo ari cyo cyose wakagombye kumenya kuwo mwashakanye arongera aravuga ngo ni ikintu gikomeye cyane kubashakanye mwembi gushyira imbaraga mu kumenyana kubera yuko iyo utamenye uwo mwashakanye nta n'ubwo umenye uko umukunda nta n'ubwo umenye uko umubabaza babyumva donc ntabwo ushaka kumenya ko wamubabaje kubera yuko utazi mu byukuri ikimubabaza yaravuze rero ngo ikintu cyonyine gikomeye cyane abashakanye bakagombye gukora kugira ngo ingo zabo ingo z'uyu munsi zibashe kugenda neza mu kwigana kandi umwe muri mwebwe mwembi umugore n'umugabo mugashirika ubute mugashyira ubute hasi bwo kwanga kumenya mugenzi wawe ugafata umwanya wawe uhagije wo kuvuga ngo ni uwo twashakanye ameza ate akunda iki yanga iki bira byose nakubwiye iyo yarakaye asubira muri mudugudu ibyo byose rero ngo iyo ugize ubunebwe bwo kubimenya ntabwo bishobora kugufasha mu byukuri kubasha kubaka urukundo rwawe ni ibintu asobanura avuga yuko ishuri ryo kwiga mugenzi wawe atari ishuri rifata umunsi umwe cyangwa imyaka ingahe ati ni ishuri rishobora gufata n'ubuzima bwanyu bwose ariko ni umwitozo ukora umunsi ku munsi kugira ngo ugende urushaho kumenya mugenzi wawe kubera ko nutamumenya bizatuma umuha cyangwa se umukorera ibyo utakagombye kumukorera avuga yuko rero zimwe mu mpamvu zirimo no gutuma habaho divorce nyinshi muri iyi minsi ari uko abashakanye ubwabo bafite ubunebwe bafite ubute bafite imbaraga nke zo gushaka kumenyana zo gushaka kwigana zo gushaka kumenya ibyo bintu byose navuze haruguru numenya mugenzi wawe ukita kuri ibyo bintu byose narondoye ku bw'uyu muhanga mu bijyanye n'urukundo avuga yuko ari kimwe mu bintu bizatuma urugo rwawe uko byagenda kose rugera kure asoza avuga ko iyo ufashe umwanya wo kwiga mugenzi wawe bigeraho ngaho noneho ugasanga usigaye umuzi kurusha uko we yize kumva ko warafashe umwanya munini ntabwo ari ibintu rero byoroshye cyane ntabwo ari ibintu ushaka kuvuga yuko buri bucye mu gitondo bugacya wabishoboye n'umwitozo umuntu akagombye kwitoza umunsi ku munsi kubera yuko nubasha kumenya mu by'ukuri uwo mwashakanye uko byagenda kose kubana nawe bizakorohera icyo ni cya mbere ikindi rero cya kabiri nari ngiye kukubwira gifite agaciro bamwe mu bahanga mu bijyanye n'urukundo banditse bavuga yuko ari ukwitoza kureba mugenzi wawe ukaba wabasha kumenya mu by'ukuri imyitwarire ye mishya ashobora kuba yadukanye ashobora kuba gushyira izo mbaraga mu kubasha kureba umukunzi wawe ushobora no kureba umuntu mu maso gutyo ukabasha kumenya mu by'ukuri kuvuga iyi mico yadukanye ni iyihe rero bavuga ko ari byiza kwitoza kumureba kugira ngo urebe imwe mu mico mishyashya ashobora kwadukana ashobora kuzana utari usanzwe uzi mbese
kurema ubwo bushobozi muri wowe bwo kwasha kuvumbura ibishya byatangiye kuba kuri mugenzi wawe ibyo biraza kuza kujyana n'ubundi na cyakindi navuze cyambere cyuko ari byiza kwiga mugenzi wawe kuburyo uribuze kuza kumenya mu muduye uribuze kuza kumenya n'imbari cyahindutse uribuze kuza kumenya ijisho rye ijisho rikureba nabi niri kureba neza ijisho rifitemo akantu ndi tagafitemo ibyo byose rero nyine nta kushaka kwimenya utahaye umwanya mugenzi wawe ngo ubashe kumwiga ubashe no kumenya mu byukuri ibyo ari byo ikindi bavugamo nuko muri ibyo bifite agaciro no kwerekana ubushake no kwerekana ubushake mugenzi wawe bw'uko hari ibyo mu byakunda ugomba kumushyigikiramo kugira ngo nyine mu byukuri nimba akunda umupira nimba akunda filme nimba akunda iki ukamushyigikira rimwe na rimwe nawe hari igihe ngo ushiduka usigaye ubikunda nkawe cyangwa se ugashiduka usigaye unabikunda kumurusha nuko bikatuma nyine mujya mubona umwanya muri niwo kugira ngo mube muri kumwe kwera kuko muri kumwe nyine nako n'urukundo rukuma rwiyongera hagati yanyu icyo rero ni cyakabiri batubwiye abantu bahanga mu byanyu n'urukundo muri bimwe mu bifite agaciro wakagombye kwitaho kugira ngo urukundo rwanyu rusheho gukura ndetse no gukomera icya gatatu rero ni ukubasha gutega amatwi uwo mwashakanye iki nacyo ni kimwe bavuze mu bifite agaciro ugomba kwitaho kugira ngo nyine urukundo rwanyu rubashe kugira aho ruva nabo rugera abavuga ko mu bundi mu buzima busanzwe buri muntu ari we wese abakeneye umuntu umutega amatwi akeneye umuntu afungukira akeneye umuntu abwira byose akeneye umuntu ashobora kuruhukiraho akeneye umuntu ushobora kumutiza urutugu rwo kuririraho akeneye umuntu ushaka kumubwira nyine ashaka kubwira kumva rero hagati y'abashakanye iyo umwe abasha gutega amatwi undi ni impano nziza nyine ubumuhaye no kuvuga ngo uyu aba bahanga bavuga yuko ari bumwe mu buryo bwiza nyine bwo kwita kuri twatuntu kugira ngo umugenzi wabashe kukubwira ibyiyumviro bye abashe kukubwira ibyifuzo bye abashe kukubwira byose nta na kimwe gukinze iki rero nacyo ni kimwe mu bikomeye cyane kubashakanye ubasha kwitoza gutega amatwi kugira ngo ubashe kumva ikiva muri mugenzi wawe umenye ibitekerezo bye umenye intego ze umenye ibyo ategura byahazaza nimba utamutega amatwi asigaje kubibwira undi muntu umutega amatwi nimba atangira kukubwira ugafungura telefone cyangwa ugafungura televiziyo akakubwira urimo kumubwira eh telekomande uri mu bindi bintu udahari ntabwo azongera kukubiza utangwa ashake kukubwira ikindi kintu cyangwa se akubwira imishinga cyangwa akubwira inzozi ze cyangwa akubwira ibimushimisha n'ibimutera ubwo ibyo byose azabikubwira kubera yuko mu by'ukuri wamubereye umuntu mwiza utega amatwi wamubereye umuntu mwiza umwumva gutega amatwi rero ni ikintu gikomeye cyane ni kimwe mu bintu bavuze yuko bifite agaciro hagati y'abashakanye kandi gishobora gutuma mu by'ukuri urukundo rwanyu rukura rukaba rwagira aho ruva rukagira n'aho rugera icya kane ni ukubwira mugenzi wawe ikikurimo bimwe mu bifite agaciro mu rugo nk'uko aba bahanga babivuze bavuga yuko ari ukubwira mugenzi wawe ikintu kikurimo nturindire yuko aribuze kuza gusoma mu mutwe wawe nturindire yuko aribuze kuza kumenya ikiguhangayikishije cyangwa se ikigushimishije utakimubwiye kubera yuko ibingibi biraza kuza kujya gusa nka cya kindi cya mbere twahereyeho cyo gushaka cyo kugira ubushake n'umwete wo kumenya mugenzi wawe kubera ko utamufungukira ngo umubwire byose wifuza kumubwira ntabwo azigera amenya nyine ntabwo azabasha n'iryo shuri ryo kukumenya ntabwo bizamworohera bizamugora rero icyo bavuga nuko ugomba gufungukira mugenzi wawe ukamubwira ibikurimo urindira yuko aribuze kuza kugusoma mu mutwe urindira yuko aribuze kumenya kukunda indabo kandi utarabimubwiye kubera yuko uzi kwenda abagore bose bakunda indabo urindira yuko aribuze kuza kumenya yuko ukunda isaha kandi wenda utarigeze umubwira yuko uyikunda kubera yuko wenda uzi ko abagabo benshi batanga amasaha cyangwa se n'abagore benshi batanga amasaha ku bagabo babo fungukira mugenzi wawe ubashe kumubwira iki kurimo kugira ngo abashe kumenya uko agufasha iyi ni imwe mu nama batanze kandi ikomeye cyane aha ngaha banavuze yuko hari umwiherero ngo bigeze gukora bahuza abagore n'abagabo batandukanye basanga abagore n'abagabo bamaranye nk'imyaka nka 30 ugasanga iyo myaka 30 bamaranye nta wigeze afungukira undi ngo abashe kumubwira wenda nimba yasanze yatetse neza ngo amubwire ati wenda watetse neza
ugasanga nyine muri cyo giye babigishije abari bwo abantu batangira kubitekerezaho baravuga ati ah uzi uko burya koko bya bintu kubibwira mugenzi wawe ari byiza ubusanga harimo abantu batari babwirana nari mu mugore we wenda ko yambaye neza ugasanga bamaranye nk'imyaka nka 30 atarumva iryo jambo wenda ryumva mu bandi wenda vuye mu nzu yambaye neza umugabo we ntabyamubwiye akabibwirwa n'abandi wahanze bakuriye mu nzira bako babibonye rero muri ayo mahugurwa bari bahujemo abo bagore benshi n'abagabo benshi bajya babahugura kuri icyo kintu cyo kubasha kubwira mugenzi wawe ibyo ukunda kuri we kariteze ugasanga umaranye n'umuntu imyaka 5 imyaka 10 imyaka 20 ariko utaramubwira yuko wenda utaramubwira kariteye utaramubwira kukunda ukunda gutega amatwi utaramubwira kukunda ukunda kubaha utaramubwira kukunda ukunda gukunda ibi bintu wenda none ukazajya ushaka nko kubimwereka kwera ko wabibonye ugashaka kubimwereka ariko mu bundi buryo rero ari giye biba ari byiza cyane yuko aba batugira inama yuko ibyiza cyane ariko wabimubwira nkuze kumuzanira ururabo rumwereka ariko ari yashashe neza ubimubwire n'urwo rurabuze kurumuzanira nta kibazo ararukunda wenda urabizi ariko ize no kubimubwira mubwire uti washashe neza mu cyumba harasa neza muri saro harasa neza urabibona kuko yakoresheje imbaraga nyinshi cyane kugira ngo ibyo bintu abashe kubigeraho hanyuma rero icya gatanu ari nacyo tugiye gusorezaho iki kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ni ukwitoza guhora ubona ibyiza muri mugenzi wawe ni ukwitoza guhora ureba ikintu cyiza cyabaye mu munsi wanyu tuvuge n'urugero mwirirwanye umunsi wose ariko wenda harimo bimwe mwagonganyemo bitagenze neza ariko harimo n'ibindi byinshi byiza mwahuriyemo itoze kubona ibyo byiza biganze bibi kuko ibi byo nta nubwo muzabihunga itoze rero kubona icyiza muri mugenzi wawe kurusha uko ushyira imbere kibi reba bya bintu wenda bitagenda yagiye gukorera bitari byiza bitari bidashimishije ubona ko nyine umuntu atakagombye kubikorera undi nubibona unatekereze na bya bindi byiza yagukoreye gutari kuzi kuyu muntu hari ikindi kintu kiza yankoreye mu buzima uzi kuyu muntu wenda ajya ndindira natinze gutaha uzi kuyu muntu wenda ajya ntekera rimwe na rimwe akamenyera ibiryo nkunda uzi kuyu muntu rimwe na rimwe ajya ngurira igitenge iyo byagenze neza uzi kuyu muntu rimwe na rimwe ajya nkorera iki kintu ushake wige gushaka ibyiza muri mugenzi wawe ndabizi neza ko uko byagenda kose umugore n'umugabo babana ntago ushobora kubona ntago waburi ikintu na kimwe kiza kuri we icyo kimwe kiza rero kigufashe kuba ari cyo ushyira imbere kurusha gushyira imbere amakosa kandi unatekereze yuko nawe hari ibi bufite kandi yihanganira ngibyo rero ni bimwe mu byo abahanga mu bijyanye n'urukundo bagiye bandika bitandukanye bidukwiye guha agaciro mu rukundo rwacu kugira ngo rubashe kugira aho ruva rubashe kugira naho rugera mwakoze kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza muduha n'izindi nyunganizi zitandukanye kugira ngo tubashe kurushaho kubaka urukundo rwiza twese rutubereye mukomeze kugira ibihe byiza bye.